ko mitima yabaye hafi uretse ko nubundi atamujije kubikora match irangiye abisubiyemo arabikora neza rwose yitonze n'amafoto nabonye abakongomani barimo bakoresha ku mbuga nkoranyambaga ni amafoto ya nyuma ya match kuko ho yafashe muri match aritonda mitima yabaye hafi bari gukoresha ariko amashusho yo muri match ahubwo muri match hagati ya Magic Sport bari kwerekana match imbere yuko mitima manura amabuno match irangiye bagisifura ko match irangiye Ruvumbu yari yanasimbujwe ubanza yahagaze andi muri aho abakinnyi bandi babari asubira mirage estrike ese yeah match irangiye yabikoze kuko kamera yamushyizeho irabyerekana bahita bamukuraho ariko babyerekana abayirebaga muri match je nayirebaga kuri Magic Sports wabayiraga kuri televiziyo yes nje nayirebaga kuri televiziyo wabibonye live kuko match irangiye abaki bamaze bari gusuhuza nje ntango nari nagiye kuri stade nirebaga kuri live ibaye mushyizeho Ruvumbu kwa kunda cyaka kwerekana nkaho mu dimatche bashaka kwerekana Ruvumbu ari hehe abantu batsinze umuntu watsinze iyo match irangiye hano hose mu kumwerekana we yari yahagaze handa abakinyi babari bicaye kuri touch line asubira mira geste neza nibaza nabo kuri Magic Sport nabo kwibazaho nanjye kuko si ibintu image ukuri ntabwo bari bazi ko kuko bari babonye ko umuntu wa mbere bamubujije kandi bari ubona ko amashusho muri cyangwa se nabo bakaba batabizi ntabwo amashusho ajya aho live nabo bakaba batabizi oya hari director arananyura yes oya urumva amashusho habari kamera nyinshi ziriho nano sasa hari umuntu director uhitamo ngo image nijyaho nuko uvuga fata ko hari kamera eshanu kuri match zose zigupropose amashusho wewe baguha amashusho uranabatumuka abwira ati nshakira regisi n'urugero ishusho ijyaho ni wowe hitamo ijyaho ni wowe ufite mixer kwanza ikintu kigorana nka biriya byabaye bya peri byabereye muri mapinduzi byandanda yari live sibyo ese ibyo ntibyari live oya kuba live ni kimwe live ariko ni kamera eshanu umuntu kwerekana niyo uhitamo ngo turabe ibi bitandukanye nibyo muri match urumva biriya kuri stade bafite amakamera nk'atandatu tuvuge ni urugero hano hari kamera imwe hano hari kamera ndi kamera sasa turazigirara cyangwa hari imwe zirarenga ziba zihari bareba bose barabiye nyuma y'izamu ibyo bafata byose wowe ubifite imbere yawe wowe ugahitamo icyo abantu bareba director w'amashusho ni wowe byatindagaho yahitaga director abikura nyine nta nubwo ugomba kubishyira ntabwo bijya oya none se ubanarirwa kugaragaza Ruvumbu match irangiye Erega si ne se nabi byo binabikora ariko garagaza ibyo arimo akora na kanya gato cyane byamaraga yes karahagije ariko urumva kanu nkako kugutungura n'ibyo byanuza n'ibyo byerekana umuntu utsinze kufura nk'iriya n'ibyo byandanda probability ni 100% ko match irangiye ubwo mwatsinze kufura resho ritsinze Karenzi kari bugaragaza Karenzi byandanda tuvuga n'ibyo byandanda bagu gutera kugaragaza Karenzi oya n'ibyo byandanda tuvuga atangiye guharabika irushanwa rya mapinduzi avuga ko Pepe tazagaruka avuga ko biteye isoni atsinze igitego wenda kidasanzwe araserebuye hajemo akabazo ariko barabikumiriye match irangiye maniyo itsinze wenda Arsenal probability yuko ishusho ye mu bari kureba live ariwe muntu iza guhita kubitaho mu nyuma yo gusezerana gukora mu ntoki ko batoza gukora naho n'umukinyi watsinze ni ibintu byihuta guhita biza ko kanya ushobora kubona rakoze icyo kintu kuko iyo shusho uvuga nta masogo ndarenza abiri ryagaragaye cyangwa ni bayisori kuroko bivuga ngo we bamushyizeho nka Ruvumbu bazi ko reje sine ko mitekereza ko cyo nge ntekereza uyu muntu ko ni nabo bakora batanga zira highlight no muri highlight ndumva muri celebration bigaragara muri celebration y'igitego bwo nyirize yego nico kikwereka yuko ahubwo uyu muntu ashobora kuba tarazivarere n'ufite abati nabibonye mu gikombe cya Afrika ariko oya ashobora kuba tarabibonye nakubwiye mu gikombe cya Afrika nakirebaga ariko byanciyeho ibyo niyo mpamvu uwari kwerekana match hafi ya zose bizi kutarubi reka buri wese agira icyo avuga ignorance nemera ko responsibility ignorance ni kuraho cyangwa se ikosa kuko uri ku rwego rwo kuba uri mukuru ukurikira ushobora amashusho ya televiziyo y'igihugu wakabaye uzikirazira n'itari kirazira ibyo byabaho
Eje reka buri wese avuga ukabyumva cyari kuba cyiza ahubwo numvaga Karenzi rimaze gusoza generation nabanza kivuga gisoze hanyuma tuze kuyitanga ibitekerezo kuko dushaka narangize none twebwe dutuye wese ya dukomeze ino geste ariko dushimira mowapu no muri koko borosa amenya gacya neza yitwa mowapu iva isevie muri Espagne hari no wabana mukanwa gacya pe hagahumura hari no mavuta buri y'igikotoryo yabugenewe yo kwisiga akaba n'amavuta abadamu bakoresha mu misatsi yamo wapu yabo nyine hair drugs na hair food nabataramu cyane munanyweje ya sana ya turasa muhi abana babige bameze fresh n'abantu bataramu cyane dukomeza dushimira Forte Bet tsindira ama miliyoni akakanya kuri Forte Bet akadomora nawe betinga kuri internet umunsi nakwiye ko Chelsea ishobora gutsinda Palace Porto ikabatsinda Ruka Juve igatsinda Udinese ndetse hakaba na match nabonye Simba iza gukina na Geita kwa Geita Gold Geita Gold kabisa Geita abayo nashyire iyo foto kugira ngo abantu babyumve neza washyizeho iriho iyo foto iragaragara niyo nigaragaraza neza uburemere bwa geste ya Ruvumbu kuko yo iriho nibimenyetso iriho Rwanda iriho ijambo genocide iriho America iriho uburayi donc iriho ariko ni ifoto abantu bishyireho ibyabo ni ifoto ariko umuntu yishyireho ibye editing y'umuntu yiyandikiye ibintu byo ukabyumva aya reka turacyarenga iyo umuvugizi birahagije kare ya birahagije umuvugizi gume kuko niwe muntu wabimo ibintu watumye bimenyekana cyane biragira ibindi byo umuntu yashyize mu context ibyo bintu umuntu ashyize yashaka bikaba byagira kundi wenda byakwitwa ariko reka turacyarenga situation rero imezite Ruvumbu ya bikoze amaze kubikora byagaragaye ko mitima yagerageje kumubuza ariko Ruvumbu arabikomeza Ruvumbu mu bakinnyi b'abakongomani bari hano mu Rwanda navuga ko ari image nini cyane ku buryo tuma nta n'undi mukongomani ukina mu Rwanda tumenye hari undi muzi harimo risere muri gasogi harimo ariko yagana bagibuka sa mu Rwanda oya ni umukinnyi wa equipe nationale bivuga mu magambo make umuntu ni image nini cyane y'umukongomani iri hano mu Rwanda ku buryo byoroshye ko muri iyo nzira yo icengeza amatwara ya propaganda ari we muntu byoroshye gukoresha cyangwa byoroheye cyangwa se byoroshye ku Rwanda rwa Congo kuba yakoreshwa tubyumve byoroshye ahubwo ni we nzira yakwihuta niyo nzira yakwihuta ni image imaze kugira visibility nini mu gihugu ku buryo Ruvumbu yabikora nk'igitekerezo cye bitewe n'imyumvire ye ariko yanakoreshwa niki ni gihugu cye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntitubihagazeho ariko izo ntuzo zombi zirashoboka ko yabikora nk'igihugu cye nk'ubushake bwe n'imyumvire ye cyangwa imvano cyo byahindura ku giti cye cyangwa se akaba yanakoreshwa yuvuze gukoreshwa ubwo ukuyeho possibility yuko yaba tabyemeraga yuvuze gukoreshwa oya yaba byemera ariko agasabwa gukora ibyo bintu ashaka kuba byemera ariko ko bimaze igihe se kuko atabikoze kera nyuma yuko ikipe y'igihugu ya Congo ibikoze ahandi hantu twari twarabonye Ruvumbu muri action ntihere kugira no gutsinda bari barabyibujije se bayibujije mu match ejo barayibujije kandi Ruvumbu nk'umuzayirwa mu bino akurikira ikipe y'iwabo kandi buri gihe yafite kuba bibushije cyangwa arabizi donc ibintu Ruvumbu yakoze abantu babyumve neza ibintu biri premeditate kuko si ibintu iyo yikureho washyizeho yindi rekera yifoto ya Ruvumbu n'uyu mupapa birahagije sibyo ariko nagira harere gana wayo ibi ngibi ni ndese ndese ni ifoto ikoreshwa ariko n'abakomba ni cyangwa z'amatwara na Ivan ni ho kabisa abana mbere ko dukomeza Ivan yifoto urumva bivuze iki bivuze ngo si ibintu byamugwiririye sibyo nanjye reko twate yaba yabikora ku bushake bwe cyangwa yabibwirijwe cyangwa yabisabwe ariko ibyo ntitubizi niwe wabigaragaza sibyo
ariko icyo bivuze niki umwuka turabizi neza ko atari mwiza ari kintu wasobanuye ariko cyagejejwe nko kuganisha ko Ruvumbu mufate nka su ambasaderi wa aha uburyo umwe wa Kongo impamvu njye nkubwira ibyo uko nkwanga ahagarariye komino hari niki yavuga cyangwa se yakora we nikize ko ambasaderi wa Kongo mu Rwanda atakora ikintu ngo kigire visibility na tension nki ya Ruvumbu niyo mpamvu nkubwira uyu ubunonaha muri iki gitondo na makuru mpagazeho ijana ku ijana nuko Ruvumbu yamaze gusabwa na ambasade ya Kongo ko aza vuba cyane kuri ambasade ku biro bya ambasade yahamagawe n'abakozi bo muri ambasade bamusaba guhita ajya kuri ambasade ya Kongo bivuze iki bashaka kuba swate bagize panic kavuga bati wenda bashaka kumugirira nabi kuko muri Kongo bibaho ndibaza ko iyo abari nk'umunyarwanda uri yo wabikoze ubu tuba tuvuga ibindi ari umunyarwanda muri Kongo uri muri Kongo ari nka sugere muri Vita Crebe n'urugero akabiko aha n'urugero cya nta wundi umunyarwanda wakinye yo harya abandi ni batu mubizwe wamenyekanye n'isugira bimeze nk'uko ari Ruvumbu rero umukinnyi wa equipe nationale asimbuye we na Dadi Birori ari mu equipe y'abafana sugira no mu sibyo uri muri bibaza yahagaze imbere y'abafana kuri Stade de Martir kuri Stade de Martir sibyo agakora geste yahita bihorwa nkiri yahita ntiyava kuri Stade ashobora kuhava simvuga ko bamwica ariko bashobora nko kumudipotinga bashobora nko kumufunga bashobora gukora ibintu byinshi cyangwa abafana bakaba mu Rwanda rero hari ibintu bibiri biba byajemo icyambere ni umukinnyi nibyo rwose ni ibintu byo kurebwaho nibaza ko biri burebwaho kuko Ruvumbu ni image nini koko ishobora gukoreshwa mu buryo bwa politiki ariko nanone ni umukinnyi uri mu ikipe y'abafana abafana bemeranya ko Ruvumbu ari uhetse ikipe yabo uyu munsi sibyo so uyivanye mu ruhu rwa politiki ukajya mu ruhu ruri sportif ushobora kubyoroshya kuvuga uti yakoze amakosa nkuko na perezida wabyumva cyangwa nundi avuga ati usitumurekuye Rayon Sport yabahiti sibyo amakosa yakoze ariko nta bundi buryo yaganirizwa akaba yasaba imbabazi ariko simbona asaba imbabazi kubera ko yasubiyemo inshuro nyinshi cyo kuko ibyo akora ni ibintu yatekerejeho gusaba imbabazi byagorana uko mbyumva kuko reka nk'ikintu kandi n'igiki kandi gusaba imbabazi byakoraho damage abari kuri stade hari ikintu batabonye byakoraho ko message yatambutse reje sibyo kuri stade hari ikintu batabonye buriya Rayon Sport irimo gufoto iri ku kibuga hari abantu bayifotora benshi ariko burya agafotozi navuga ngo abantu bibonamo nubwo atari mu kazi ka Rayon ni Christophe Renzaho noneho Renzaho burya we ntiyarari aho batsinda igitego we sinzi kumenyara azamutse yarari muri stade sinzi ikintu yaragiye mu gukora amasegezi ajya gufotora muri tribune kuko noneho ibintu bibaye sinzi niba hari umuntu amwohereje niba ari iki ariko yagiye ku kibuga agiyeyo avugana sinzi abantu bafatanyije avugana n'abantu b'inyarwanda ahura n'abantu b'inyarwanda n'abinyarwanda bari bari gufoto nibo bari bafashe iriya foto no kameramani w'inyarwanda no mu fotografe wa polisi noneho icyo bakoze bumvikanye bombi sinzi ari Renzo babibasabye cyangwa babyumvikanyeho kusiba nta foto impamvu nta foto ya nyayo ya kira gikorwa yabonetse hagaragaye muri video bavuga ati rero izi foto mureke nyuma ya mitima narenzaho no gushimirwa urumva ati izi foto tuzireke rwose mutubabarire muzihanagure zifite ampleri yindi zifite birenze by'umupira barabyumvikanaho nk'abakameramani n'abagafotozi barayizihanagura match irangiye Christophe menya yagumye aho ngaho n'abandi bantu bari kumwe muri uko guserebura yashatse kongera kubikora ariko Christophe aza n'abandi bantu kumubuza asa n'ubiyamye baramuganiza n'abanye nawe reka byagaragara kuri kamera ngo Ruvumbu ba Christophe bagerageza kubishyira mu gifaransa mwumvisha icyo iki ariko arabiyama asa n'ubiyamye gira ngo yibonye muri uko kuyama rero nyuma ya nabonye ashwana na Christophe birancanga ko byagaragara kuri kamera yamubwiraga ati ikintu ntugisubiremo
Kwa hivyo mfumbe ya mkiraga Christophe Eje wabuna kwa hivyo ni kumyeje zao. Undi ya jajiza kumusaba na njina mbugi rati njabu na kani ichi. Jeji. Ari nao Karenzi nemera mwena weko. Ruvumbu suru hinja. Sumana. Ibi no situasyo geopolitike. Mbuzo kwa njita mchini Rwanda. Riko arayumva. Yomura kakareri. Azina hariko atari ahano hatarugira umutekano n'urugero arabizi ko ari umutekano uhagije mu Rwanda ku buryo icyo akora cyose mu byukuri aggressive ama nacyamubaho ku buryo buri fiziki azi ko umutekano we urinzwe nta kibazo azi ko icyo akora icyo cyo cyose ingaruka zabarwa mu bindi ariko nta ngaruka direct ku buzima bwe zihari kuba rero yakoze ikintu cy'ambere ba mitima bakamubuza kandi mitima no umuntu wihutiye cyane kugenda atagiye guserebura agiye gufata ahubwo amaboko ye se utabibonye agiye kumanura amaboko ye no guserebura yagiyeyo ariko niko akunye mitima birashoboka ko yashobora kuba yarazi nange nico natekereje ashobora ko yari hafi cyangwa se akabatekereza agiye guserebura ariko nk'umuntu wenda mitima no umuntu w'umusirimu ubona ukuri cyane aje guserebura ko yaje ubona ko atari muri mudu yo guserebura kurusha ibindi ari muri mudu yo gusabira ubunini ni baruko twabwita bw'iki kintu cyo si cyakabiri abo ba Christophe n'abandi bantu bahari Christophe n'abonye muri kwa brand bakamera n'abo bari bahari n'abakinyi mera bamwe bakinyi bose na hise mbona ngo nibande Christophe ni duhita tubona urabona ari umunyamakuru mugenzi wawe none ngo ari mu kamera man uhita umwe ubugira icya gatatu n'ukuza kongera nyuma mace anarangiye batashye ukubita hiriya iriya geste nanone kuri Instagram ye yanditseho niba ari Ruvumbu weritse 10 ibyo byose rero hari kintu rero kimwe numva njyewe reji wenda mbere yuko tuza no gukomeza ibi bintu bifite impebyiri hari ururi sportif akaba hari n'uri politique mu byukuri ibi ni ibintu bibiri mu buryo bumwe cyangwa ubundi bijyana Nema bihugu byinshi bishyira imbaraga muri siporo kuko message iciye muri siporo irihuta cyane. Niba mwabonye President Alassane Ouattara wa Cote d'Ivoire yagerageje kujya mu ifoto iyo yose yo gutwara igikombe. Bivuze iki? Bivuze ngo niba hari n'umuturage utari yishimiye imiyoborere ya Cote d'Ivoire. Abo bakinnyi ba Yanga bakoze ira geste babazayirwa bakina muri Yanga mwarabimenye cyane barabikoze. Ni kampanye ihari worldwide ku rwego rwa Congo kandi banyuza muri abo bantu babo bafite amazina icyo bivuze ni iki buriya ekipe nka Rayon Sport cyangwa n'indi ekipe yariyo yose iyo ni ekipe y'abafana ireba resulta ireba gutsinda sibyo ibindi ntabwo ibireba kandi ndayumva ariko ku rundi ruhande nta mahitamo ifite nka Rayon Sport usibye kugerageza kuba yarwana n'ikibi cyose cyateza umwuka mu buri politique kubera ko ni ikipe y'abafana abantu babyumve neza mfite amakuru yuko muri politique ya APRFC ejo bundi ihindura ikajya mu banyamahanga hari umwataka wigeze gukinira Yanga ngira ngo emashaka kuba muzi yitwa Eritse Makambu Eritse Makambu niwe wari priorité muri recrutement za APRFC zo muri Mercato ishize Eritse Makambu yari yamaze kumvikana na APR ibintu byose agomba kuza gusinyira APR FC umuyobozi w'icyubahiro wa APR FC Retired General James Kabarebe ubwe yatanze message
ni amakuru niherewe na banyiro bwite arababwira ngo mu mwuka uhari ubu ngubu mu mibanire y'ibihugu byombi bihari ubu ngubu APRFC ntabwo igomba gusinyisha umukinnyi w'umunyekongo niyo yaba akina nka Messi uwo Eritse Makambu nubwo yaba akinate ntimumutekereze mukure muri gahunda y'abakinnyi mutekereza ko yaza muri APRFC icyo byari bivuze ni iki nuko anticipa bitewe n'umwuka uhari nk'umunya politique nk'umusirikare kwanticipa akareba akavuga ati muri uyu mwuka umukongomani waza muri APR ari capable gukora ikintu cyari cyo cyose ari capable kuba yatsindisha APR ku bushake ari capable kuba yakora nk'ibi Ruvumbu yakoze wenda bikaba skandal ku ikipe y'igisirikare barantisipa birinda umukinnyi numwe ukomoka muri Congo Kinshasa abantu babyumve neza Congo Kinshasa itandukanye na Congo Brazzaville ndetse Congo Brazzaville inabanye neza cyane n'u Rwanda ubu ngubu icyo mvugiye ni iki hari umuntu uyu munsi uri uvuga atari kurabona yateraga kufura neza urabona niwe waruhetse Lyon Sport rwose babirebe ibyo ndabyemera yarahetse Lyon Sport ariko mind you Lyon Sport irashwa amanota 9 na APR kandi ifite Ruvumbu 9 yes 9 wenda ni mu gihe cyantu 9 mu gihe batsindikira arana cyamari sibyo ariko impamvu avuga ko ari 9 n'inyo no kuri Marine oya Marine barakinye Etoile de l'Est se buriya yagira ariko nishaka inayitsinde natandatu simakeye sibyo mu mikino 10 bura icyo bivuze ni iki birashoboka ko Ruvumbu yarafite cyamariye Lyon Sport kandi gikomeye turi kujya kumwanzura ariko kumwanzura ariko ntabwo najya kumwanzura ngiye ndimo ndavuga uko mbyumva Ricard nawe ahita avuga nanjye vuga n'ubuga kuri ku ruhande ruri sportif iyi ni issue iri politique sibyo u Rwanda mu budasa bwarwo muri analyse yayo iri politique ndahamya 100% ko ari iri butanga umurongo ubu none aha yaba Jean Fidel yaba Patrick yaba n'abandi bafata ibyemezo muri Rayon no muri Ferwa icyemezo cyonyine bafite bashoboye bafitiye ubushobozi ni uguhagarika Ruvumbu muri Rayon Sport kwabate oya ibi bintu byateje wende umwuka mubi tubaye tuguhagaritse imikino runaka muri Rayon Sport ariko igihugu nk'u Rwanda gifite ubushobozi bwo guhagarika Ruvumbu muri Rayon kikamwirukana ku butaka bw'u Rwanda n'ibindi byinshi cyakora sibyo nubwo atari byo wenda twifuze ariko icyo mbona ni iki ibyo Ruvumbu yakoze byo ni skandal kandi yabikoze yabiteguye yabitekereje hakenewe ko ubwe atanga verisiyo ya nyayo akavuga ati rwose nabibonanye wenda wakinye ibigihugu cyanjye nanjye mbona ni byiza ndashaka amahoro cyangwa se ubundi buryo mbyumva ikintu bita kuba intwari umuntu aragiharanira sibyo kandi impamvu yitwa kuba intwari nuko hari ibintu ukora biri controversial utabyumva kimwe donc nabo muhanganye sibyo nuko uvuga iki Ruvumbu birashoboka ko yashatse kuba intwari reka tujye muri iyo context akabitegura akavuga ati jyewe ndi mu Rwanda sibyo uwo Kagame bavuga ari mu Rwanda abanyarwanda duhanganye bari mu Rwanda ndi image ikomeye sibyo ndabintwari wacu uko byagenda kose ndakora ikintu sibyo kiri buto kuko urebye social media ziwabo bamugize intwari deja ntatinya ari nabonye ngo akwiye gusimbura Kisekedi nkuko niwe muntu wenye udatinya Kagame donc baravuga ibintu byinshi bivuze iki bivuze ngo Ruvumbu ashobora gushaka kuba intwari akanabikora
akaba yanabye intwari wabo koko mu myumvire yabo sibyo mu myumvire y'abanye Kongo ashobora kuba intwari mu myumvire ye n'abanye Kongo ariko ntibishoboka ko ari ubi intwari y'abanye Kongo ngo abe n'intwari y'abanyarwanda cyarimwe ntago byashoboka ntago ibyo bibaho sibyo ntago ibyo byashoboka nuko uvuga iki ni sacrifice niba yiyemeje kuba intwari y'abanye Kongo akaba yumva shyigikiye perezida we nabandi bari muri iyo njyana babyumva kimwe nawe arabikora sibyo ariko ntago ari ubi intwari y'abanyarwanda abanyarwanda turaza kumwamagana kuko ntago dushyigikiye leta ya Kongo na perezida we nabandi bakinyi bagenzi be nabandi bakora nk'ibyo sibyo turabyamagana kumanywa.